Umbuyumwana twareranywe icyazana ngo haze ubwo ngine igihe uzahora nta mukunzi ufite ko isi izaba impinduka usanga abakobwa muri karitsi nta muntu n'umwe umvugisha ntaki siko nagoroshye uravugikana n'umukobwa wahenga amafaranga wavugana n'undi uri umukobwa bw'iki gihe ngiye bwaranyubike ariko ntaki icyo nzi icyo muto n'ubwo yagiye ariko ndamukunda uriya mukobwa rwose ndamukunda cyane buri joro ndamurota icyazana ngo tubane kabe umwana nkuntu ariko reka nkubwire njye umunsi nzabona umukunzi nsanga isheri shushu kare keza kana k'iwacu sumi isanga isumi isumba iteka byose pasiteri afite amafoto ariko wabonye uramubwiriza ukuntu yari ameze yari afite amafoto ase mwati wenda ko tuzi ko ujya gusenga ni ku cyumweru hari umunsi nzishima uwo munsi umenya nzanarira nzakubita ivi hasi mbere y'imana n'abantu nakwambika impeta nkuko njya mbirota ngo uwo munsi andi majwi azatuza ngo ninjye uzavuga ijambo nyamukuru nibeye nkuko njya mbirota bizaza narosa bizaza kumbe uzi kuririmba ne njya gerageza da naje numva bizaza uri kuririmba si no kuririmba indirimbo z'urukundo se ako gakobwa uba uri kuririmba nakahera abakobwa b'iki gihe se wapi wapi nta kintu yakubwira uzi uramuririmbira ugasanga nta kintu yitayeho ngo baba bashaka ifaranga reka da reka reka ngo ntabikubwire neza Sogo data buje asanzwe twicaranye yagutwara iki seza nawe uri umusore mwiza mabuja nawe ko nahoze numva uririmbira abandi nanjye wandirimbiye basi akankwiriye uri mwiza nyine ariko se ahubwo ngo uteze yombi nyine hari ukuntu nyine tujya turirimba mabuja buryo uri mwiza ntabwo narinzi ko uri mwiza bigeze ahangaha nibwo bibonye n'igihe tumaranye mabuja nyine uzi ko ariko narimbibonye nyine ariko nyine wari umunsi nzishima nyine mabuja wayare kandekereda kandekomeze niyandikire nyine najya ko nzaririmbira umukobwa nkunda komana mbega ubwo nciye amazi kandi ndi nyokobuja ariko mabuja ibaze baje bagasanga eeeh aya mabuja ubundi inkweto zanjye wazogeje nazogeje rwose nazogeje cyo ngaho zinzane ntuse mabuja ntuse ko inkweto nazizanye zizane hano mabuja kuko mu cyumba cyawe koko zizane inkweto hano kuzishyira hasi se mabuja mu cyumba cyawe koko zifate nkwereke nkunze wambwiye ngo nzizane mu nzu fata inkweto ariko ariko mabuja wowe ntabwo ureba ubu wowe urantegeka fata inkweto nyine ntabwo utegeka ariko se ntabwo ari wowe ndi kubwira nyine ni njyewe ariko
nasubiye umweto fata inkweto bizazana mu cyumba cya mabuja oya fata inkweto nyine mabuja nyine yego nyine uri mwiza ariko nyine none usuru koko nyine none se mu cyumba fata inkweto Nene, Je suis un peu plus de temps.
Je suis un peu plus de temps.